Isombe. Ewe, harya ngo iyo umuntu agize gutya akarishyiramo umuhini n'irinoga? Ii, ntabwo birapfuba. Ewe. Nta nubwo rishya ahubwo. Sha. Yego baba. Ndabona aka kazi ko gusekurira isombe rero nkishinze katatuma nigira mu gishyamba. Wa muntu we. Uyu bari kutugurira akagurura. Akanono tugasabika. Eh. Reka turapfa gushyiramo ubunyobwa gusa. Genda urebe ya nshuti yawe, urebe. Reka. Uri umuhanga ku bigo. Warujeje harya ngo wari ugiye kujya he? Ngiye kujya mu rutoki ndebe ko mbona igitoki mbe nakigurisha, tuguremo utunyobwa two gushyira muri iri sombe. Ewe. Noneho uzane n'akagurumo dusabike. Ariko se igitoki gikoze isombe cyo kigura ikinono gikoze isombe ndakibona ra? Cyangwa wagura akaguru kamwe. Kaba kabaye. Kankwakire. Reka njye mu rutoki. Nyaruke. Umuhoro wanjye. Dore kwa Ruminga baje kugutumira. Ngo bahite umwana. Aho tujye kunywa izo nzoga zabo, batazavuga ngo arwaye inzara mama we. Reka njye. Iri zuba naryo ryagukanura neza neza. Ah, naho ubona reka ntware kano kayuya. Kayuya nako karagira kagikata. Karagikata, sinabonye ari kigufi. Sekura nsanga inoze. Kamujyana byose, nimbona n'utwatsi ndazana. Banguke. Iriya nka nayo isigaye yabira nk'iyo baroze, bajya bayiroza indani. Nikoze. Yewe. Nsanze zikiri nshyashya. Mukomere, mukomere. Yewe, bite bite? Ni byiza, ni byiza. Yewe, wahagorora. Akira, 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 akira agatebe, akira agatebe. Yewe, kangatera. Cha, urubetezi rushyushye ruki. Akira, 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 akira. Yewe we. Nakubuze. Ubundi se undi uba wanembeje ubu burihe koko? Nari ndi mu mirimo, ndi gushangurura insina hepfo aha ngaha. Urazirangije? Oya, ntabwo nazirangiza. Numvise ko akabetezi katunganye. Ndavuga reka mbe nziretse. Nibyo, nibyo. Izindi turabijyamo nyuma bugira. Rurashyushye. Ni rwo rwiza ruvura inzoka. Dore, dore ntasigo ndembeze ibiki n'ibiki. Somaho, somaho. Rurashyushye n'umu. Humura, humura. Curura rwose. Karengetse zazi. Zazi. Kaje tujombaguremo igiti turako bizibuka. Jombaguramo. Byakunze. Byakunze. Nuko. Nuko nuko. Nahoze mu gishanga hepfo. Biba biryoshye, biba biryoshye. Kandi ngufite amakuru ashyushye. Ntibishoboka. Uragura. Uragura. Ntabwo icupa se ryabura, ariko Nta se kibazo. ndagura inzoga kuyindira. Oya. Wahogoroye. Uragura akabyeri, uragura akabyeri. We nta kintu utazi. Noneho ntabwo ubisuba. Abagore baratunaniye. Ntibishoboka. Yego ko nkubeshye. Gusoma ariko baratunaniye. Ubwo uzi ko umugore wakubeshya ngo agiye mu masengesho Ntibishoboka. mu kabari. Urabeshya. Ndakubeshyera iki? Bose abagore b'iyi minsi baratunaniye pe. Turicana rero. Oya, Umukuru amahita. kwica ntabwo ari ngombwa. Uburetse. Muvandimwe rero, amakuru nge mba nguhaye aba mba nyizeye. Ubu yizeye. Cyane rwose, njye simba nkubeshya. Ntabyo kukubeshya se nakubeshyera iki? Nanagutumiye ku mbetezi twinkwereho, nta nkubeshyera iki? Ariko ariya makuru, aya makuru mpaye ndumva ari igikenya. Oya, amakuru Ashobora kumbihiriza imbetezi kabisa. Oya rwose, njye mba mbyizeye, urabizi. Subize ko njye njya nkubeshya se? Ntabwo wapfa kumbeshya. Wapi. Amakuru ubu ntabwo wajya kumbeshya, amakuru wajya kumpaye ajyaga aba yizewe. Aba ari ukuri rwose. Aba ari ay'ukuri. Nimba ujya ndakubeshya uzabikurikirana wowe buke buke mu ibanga, uzansubiza uko bigenda. Ariko abavunamito none baba bashaka kunteranya n'ab'iwangera. Oya, ntabwo baguteranya, humura. Uzabikurikirane mu ibanga bucece, wikorere. Mu ibanga. Urebe uko bimeze. Sibyo byiza? Mbo ntacyo. Izi mbetezi nazo reka kereka umpayeho utwo njyana, ariko si imbetezi nazitwara yewe. Keza nimba uratwara mu ngofero. Oya, reka mbe ndekeye aho ngaho. Urajya tubigenze ute? Reka mbe ndekeye aho nuko, kandi urakoze. Sawa sawa. Reka nsubire gushaka ubwatsi bw'iriya. Genda ushaka ubwatsi. Kandi urakoze. Yewe. Mwe rero njye ntabwo ngutumye kuzamubwira ngo ninjye wakubwiye ayo Oya, makuru. se ngira amagambo ntabwo ari ngombwa kubimubwira. Ntabwo ngutumye, uzabikurikirane mu ibanga. Singutumye gusa, sibyo? Genda ubikurikirane utazanteranya nawe. Njya manyura akankubita n'icyakura. Reka nsimbuke kandi urakoze. Sawa sawa. Ujye umpamagara rwose nuza. Ibintu uriya muvura mpita mbwiye nibyo ra. Naba ngenda madamu akirirwa ngo bamujyanye ku kabari. Ariko hari igihe yaba ari amagambo y'abantu ni ukwitonda. Reka ngere nirakaje ndahita amenya ukuri. Hawe igihe waherewe usekura isombe ntinoga. Isombe ntabwo usi umuntu yari yarabye. Ese utashye wabishyira n'uwo wabaye ingona byagenze bite? Ngo vumbaze. Igitoki kibiye. Sakura ibyo usekura cyangwa ubeye. Byagenze bite ko harakaye mugabo? Mbona gusekura akazi k'inyanda karanyobeye. Wakumera iyi sombe ngo isekuru yo. Ukarebe nkwereka aho mba niki. Byagenze bite se ko harakaye? Byagenze bite? Ariko nk'uvumbaze. Aho waba unyivuna. Aha. Yesu mwana. Ntabwo wamenya amakuru. Amweza mutera. Ni sawa, ni sawa. Bite namwe. Akomereye. Mugenzi, ni sawa, ni sawa. Inshuti yanjye bayita Clemence. Murasenga. Turasenga rwose hano twitura cyane rwose. Ubwo nanjye abaye inshuti yanjye rero. Inshuti yanjye. Iyi nishimiye kubamenya. Yego. Nuko mbahuze. Yitwa Clemence. Yitwa Clemence. Ni uwahaga nawe uyu mugabo. Uno mugabo hahandi ntabwo muzi ko duturanye. Turaturanye tubana mu gipangu. Ese. Ni mushyashya. Ubanza ndazi, ubanza nzi umugore we, ubanza muzi. Ni wa wundi ukora. Reka noneho nsimbuke mube muganira. Sawa sawa. Turaza. Nagerayo. Uriya mugabo Kagira inkuru. ikiraya uzi ukuntu ari ururabo. Reka. Nta nubwo nari nzi ko ari uwo mugabo, ariko ukuntu aba yishoboye, umwongera arankunda. Urabeshya. Ntiyatuma. Urabeshya. Umva. Simbwire neza. Ehe, namaye nkawe. Ntabyo wari uzi. Ntabyo nari nzi. Yewe we, ni umugore w'inshinzi original. Yambara ubu. Iyo murebye mba mbona ari igisaza cyiza, hari ukuntu mba mwifuza aho ndashaka kuzamutsindira, ndashaka kumutsindira. Noneho wumva umushaka kumugira umugabo wawe. Byahatari. Base ko mbona umugore babanye neza uzabashobora bizayemera. Babanye neza, babanye neza bate? Ariko reka Babanye neza, rega uriya mugore. Uriya mugore we ni n'amafuti. Banza urebe igihagararo ufite ukuntu ungana. Nta nawe urabyibushye, uteye neza, ubanza nawe wagerageza akakwemera. Ahubwo hari ahantu nagize mfite ikiraka mu rugo, hari ahantu nshaka ko bansakarira hari kuva. Wakirangira. Wakirangira mbarura akaza akakigusakira. Ahubwo kuza azi yuko ngo tugiye ngo kubaka Gusakara inzu. Hanyuma ngahita nkinga muzabe hafi. Ugahita umufungira nawe. Ingufuri tube turi kumwe mu nzu. Ariko ubona ukuntu niyo bari kumwe baba bameze, ubona uriya mugore ukuntu yishongora. Ubona ukuntu ari akwishongora. Umva, ntari nzi ko utabibona. Rega afite umugabo mwiza, rega afite umugabo mwiza. Mwiza niyo Ariko ntabwo amubereye. Ntabwo ari we rwose. Uriya mugabo ndi ni uwanjye. Kabisa. Mbarura agomba kuba uwanjye. Uwawe. Mbarura agomba kuba uwanjye. Ukoresha ibishoboka byose umwigarurire. Ndamukingirana mukuremo ipantaro. Ahubwo se. Meze mute? Muraho. Yego. Yakojya umpobera neza. Ni amahoro. Yewe, ni amahoro. Yego. Uko witaza cyane ariko mbarura. Nandi kwihuta, nandi kugenda. None se mbaru, amakuru? Amakuru ni meza. Ako wikwifata gutyo. Mba neza. naniwe. Nkanjye ubwo ugomba kwifata utyo. Mba naniwe ni ukunanirwa. Sha naragukunze mwana. Kano ni akagofero, kano kagofero. Ni ak'abasaza. Ako hano umuhungu ni inshuti yawe? Ni inshuti yanjye. Kuko yaranterese mana, mbega umuhungu yashatse kuntereta ariko naramwanze. Reka Ntabwo njyewe namwiteze. Ari kugahara ubu ngubu. Ariko ari wowe. Reka iby'abo reka None se tubyihore. waretse tukibera inshuti? Tuzabipanga. Twikundanire. Tuzabipanga. Tureke kugenda September. Reka tujye, reka ngende Nukuri buretse. Reka ngende kwihuta. Ngiye mu kimina nakererwa. Basi tujyane mu rugo. Reka Hariyo n'agacupa, sibyo? Reka mbanze njye mu kimina. Wakwihangana. Reka mbanze njye mu kimina, tuzabipanga. Naragukunze ni ukuri, wambabariye. Reka mbanze njye mu kimina, tuzabipanga, sibyo? Pe, ntacyo, ubwo ugiye Simbuka njye nzabitekerezaho. Ariko ndagukunda pe, kandi nzakugira neza, nzagusiga. Simbuka tuzabe. Sibyo? Nimuza kuryama urare neza. Yego, ariko Ngiye mu nyine kimina. Ntacyo. Nta kibazo. Nimuza kuryama murare neza. Yeee. Ariko uzabitekerezaho. Uraho neza? Ndaho. Amakuru sera? Ni meza, iminsi myinshi. Iminsi myinshi di. Ariko nta gakuru ka wa mucuti wacu Clemence waba uzira? Inshuti wacu, ariko mu minsi yashize ko numvaga bamuvuga, ariko ashobora kuba ari aho. Ego. Ashobora kuba ari aho rwose. Duherukana mbere tuvugana kuri za gahunda. Rwose. Ego, ahubwo se azapfa vuba. Uraho Clemence? Muraho, muraho. Uraho. Mwamvugaga? Twakuvuga. Muraho neza. Yego. None se amakuru yanyu? Ni meza. Za gahunda zimeze zite? Mbwira, waramushoboye? Mbega ikintu cyarananije! Nakoze uko nshoboye, ndakirigita, ndahobera, ndaririmba, ngerageza gutereka amaso, yaranyaniye. Oya, uzamutsindira uriya. Ubwo se nta kundi kuntu wabona wabigenza uza kuryamushobora? None se mwebwe si mwa ko ari wowe muntu mfite ujya umpangira, wambwira? Reka nkubwire, urabizi ko nta kintu wamburana. Shaka ukuntu wamutumira, uzamuhuze na wa mugabo w'inshuti yawe. Urumva, wowe uzamutumeho ubahuze ko ashaka kumurangira akazi, urabibona ni umushomeri. Urumva, mu ibanga. Noneho hari n'igihe Gasana yaba yaminiye urwagwa, ukamushoboza utyo. Kandi muri iyi minsi ngo rugiye gushya nyama. Umva. Muri iyi minsi ngo rugiye gushya. Nzahita nkinga. Umukingirane. Umukingirane. Nzamukingirana. Iyo ngiyo niyo kata yonyine isigaye. Ubundi tukanamupangira. Rwose mumupangire. Wamupangira. Ahubwo ibyo bintu wamutsindiye kuri ubwo rwose, ibintu ni ibyo ngibyo rwose. Wamupangira, washaka ukanamukuramo imyenda yambaye, ukamubwira uti byabaye, ntabwo wancika. Cyangwa nzamuteze umugore. Ubwo se yabyanga ahereye? Muzamuri hafi. Tuzaba turi hafi aho rwose. Gusa urumva twabura. Turahaba. Ahubwo komeza ugende aho wari ugiye. Sawa sawa. Aho twari Ntari tugiye mu kimina. Eh, Reka dukomeze tugende. Dukomeze twigendere. Yego. Ubyige ariko. Azamutsindira rwose. Gahunda niyo. Ahubwo rwose urumva ko ibintu rwose. Umeze ute muvana? Ni sawa, ni sawa. Kiryango. Amakuru Amakuru ki? cyane ni meza. Aha nahise. Duhuye nshyushye. Hari umuntu wari ambwira ko ashaka kumuza n'umuntu ugomba kumuha akaraka. Ubu usanze ariho ngiye. Tujyane. Ni ngombwa se? Reka ngende. Nisanga ari aka babiri, ndakubwira, nakubwira. Nta kibazo, urambwira. Tukajyana. Sawa sawa. Simbuka, simbuka. Nawe gerayo. Amakuru meza, mbaruru bagiye kuza aka kanya tuvuga. Namuhamagaye. Umva, ahubwo wowe genda. Namutumyeho, ndavuga ngo naze murangira ahantu. Oya, witinda, genda wowe bikurikirane, ya gahunda ni yayi. Mwese muri kuncungira, muri kubona ageze hagati. Nguyu yaje, ahubwo wowe genda, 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 Sawa sawa, nta Sawa. Hello. Hey. Mbese ni mwebwe? Mumeze mute? Ni sawa, ni sawa. Yego. Mwakira gatebe. Eh. Ni karibu, ni karibu. Eh. None Ni sawa. aka kazuba kabageze hera? Yewe, ni byiza, akazuba kari karimo kuva. None se nta kuntu mwaza twakwigiye mu cyumba, ko mbona no muri salo hari akajagari? Aya, reka mbe nicaye hano, nta kibazo. Ntukantinya, reka, ntabwo ndi umuntu mubi. Aya, kambe nicaye hano, nta kibazo. Waje tukaba tugiye mu cyumba. Kambe ndi hano, nta kibazo, tube tuganira, ahubwo ugire unyereke amakuru y'uwo muntu. Ubu koko igihe wahereye unanize n'ubu urabyanze. Reka ahubwo wambwire amakuru y'ako kazi. Akazi rega ndanakubwira nyuma, ntutonze tujya mu cyumba, ntabwo hakinze. Ni karibu ahubwo, ni karibu. Twazabipanga ubutaha. Ariko koko urabyanze. Reka tuzapanga ubutaha, ahubwo wowe wagira nyine tukareba, wenda ukamuza n'uwo muntu, ukamubwira niba nsangaho cyangwa niba tujya kumureba. Ubwo nyine nta kundi, urabyanze, reka ndebe umuntu ufite udufaranga twagenze. Ntarebe, ndaje, nturambirwe. Hari umuntu ugiye kumuha udufaranga, ndaje. Nturambirwe, ndaje mbarumva. Tebukaye. Sawa sawa. Ngegera imirwe nyinginga nyakupambirwa yakumuntu wantunzwe nyinginga ku byanjye maze mba ndeba, ariko ndaruka byose. Karuru namukingiranye. Wamukingiranye? Ahubwo wamushoboye, reka nigire hindi. Ndamutegereza ndebe ko ari kugomeza kuko akihagarara. None ubwo igikurikiyeho ni icyo mushaka ni kimwe, nabyemera ndamukingurira ku maboko, akora ibyo yabyaza maze arindagira. Ubundi se n'undi ko yakwangiye burundu, wanamucishije amafaranga bikagira. Oya, aka kanya ubu yamubashije. Yamubashije? Yamukingiranye. Ubundi bunama. Rwose ubu yamubashije rwose. Ntacyo yakora. Turategereza turebe gusa niba akarabyemera. Arabyemera, ntabwo Urumva yabyanga ari bamaze bubyemere. kumukingira. Ntari gusa umuntu yabyanga atari mu nzu yawe. Yego. Ntabwo yabyanga. Ubwo se avuga ko yinjiye matora nzi itarimo n'umugabo. Ahubwo rwose tangira ushima Imana Yewe, nta wamubashije. mugabo ngewe nshobora gutetana na mwe. Umva, niko bimeze. Ibyo ngibyo nabyo ibyo yigize. Umva, ahubwo ugomba kutugurira icupa karema, umva, reka nkubwire. Agomba kuriduha. Umva, reka nkubwire koze yewe burakara akantu wagatekereje. Apfa, byihorere wewe, bundi ntacyo uzajya. Rega ngo abagira inama Imana irabasanga. Uzi ko buriya muri abantu b'abagabo. Ariko ukuntu kari kihagaze. N'ibicamo nzabagurira. Umva, ntabwo waduheza. Mutware, byagenze bite mana yanjye? Kanice bugufi niyumvire ongera nagereze kaza ngo turyame. Kancurangira akaradiyo bene yumvira akaradiyo byaba bigenze bite we? Umugabo se kutagira agatelefone nabyo si ibi, sindamenya amakuru ye. Komeza, nagiye kureba amafaranga. Si umuvura muheto yagiye yera umuvura muheto, kandi wasanga ari agakino banyina. Hai, abavura muheto si umuvura muheto kumenya yanyenye umutwe yawe. Ngiye gusiga amenye ibintu byose, ariko wamenya ibintu byose nkabyangiza. Ariko reka mpamagare abayobozi, kuko ndamutse menye ibintu byose polisi ikaza igasanga ntabimenye yamerera nabi. Kampamagara ubuyobozi numve icyo bwamfasha. Alo, hari umuntu wanyingiranye mu nzu hano ku Kabutare, yanyingiranye rwose, mazemo nk'amasaha 4, sinzi gahunda afite. Nari mvuze ngo mpamagara abubahiriza amategeko bambe hafi, ntawamenya, dore sinzi. Ni hano hakurya ya za Kibagabaga, muri ako gace. Sa abayobozi reka baze banyingurire sha. Sha, abantu bashobora kuba bashaka kungirira nabi. Reka nkwereke, nta muntu nanjye uri bwinjira ntamuhaye uburenganzira. Umuntu wese arinjira uko mubwiye. No sha, nta nkweto, ndabona bafite ubugome bwinshi. Arinjira ari uko ayo barinjira bambajije mazi nawe dore. Nase Kerema, na n'ubu mbarure. Icara neza ku ibuye. Na n'ubu Niko ngubu se. Mbarura aracyafungiranye. Ntabwo namurekura jewe atari yabyemera. None ko numvishe ngo yarakureze? Yandeze he? Ayo ni amagambo ari kuyobera, amagambo y'inaha we Kabutare. None Barabeshya. Yakurega ate? Ninde warebaga? Se Si yandega twari he? batatu, ntabwo ntabwo N'akazi. ni n'injiji, nta nubwo yabitinyuka. Mana, ndi kubyumva izo nkuru ngo yaramureze. Reka reka, barabeshya. None byaza kutugeza ahabira. Ah, ubwo ni wowe gusa. Reka reka, baranabeshya, barabeshya. Gusa si umuyobozi, ahubwo mbona Ese ko mugiye? Ubaga wifashe. Yewe. Turamufite se, baga wifashe. Ese barako birukanse babonye iki? Niko Kerema, iwawe. Wanjye se habaye iki? Harya ngo ushaka kuzahagira ibohe ku buryo usigaye ufata abantu ukabafungirana? Njyewe? Hmm? Ubwo se ntabwo wakinguye? Ukinguye iki? Ukinguye iki ko nsanze Si ukinguye? iwanjye. Amafuti yawe buri gihe. Ese njye nakoze? Ubu ntushobora no kwihangana n'umunsi wari muzajya uhora uteza umutekano Ese muke. nakoze iki? Ufungirana abantu. Nafungiranye Yagukoreye bande? iki ubundi? Muyobozi, wewe muyobozi, ni umuyobozi. Kingura, kingura. Ubwo ari umuyobozi noneho maze ndore mba nahindiye se wapfa kwinjira nta burenganzira nguhaye ngo nuko ari iwawe.